twongeye kubasuhuza mwese bakunzi mukunda PNF Africa tubaye ikaze muri uyu mwanya tugiye kugaruka ku makuru y'ingenzi avugwa mu isoko rya crypto ndetse no mu isi y'ikoranabuhanga muri rusange. Ni amakuru y'ubukungu afitanye isano n'ikoranabuhanga rigezweho, ikoranabuhanga rikomeje kugenda rizamuka ndetse kandi bigahura n'urwego rw'imari narwo rugenda rwinjiza ikoranabuhanga mu bikorwa bya buri munsi. Ngewe basuhuza ni Placide Inshuti ngarutse kugira ngo mbahe amakuru y'ingenzi avugwa kuri iri soko rya crypto cyane cyane ku rwego mpuzamahanga. Iyo tuvuze urwego mpuzamahanga nimukajya mugira ngo ni kure cyane kuko isi yabaye umudugudu, internet yagize isi imwe, yatumye isi iba imwe. Ibi tuba tubona kuri telefone zacu, tuba tubona kuri computer zacu, ni nako abanyamerika ndetse n'abashinwa ndetse n'abarusiya yewe n'abo mu burengerazuba bwo hagati cyangwa se mu gice twita Proche Orient cyangwa se mu burasirazuba bwo hagati. Nibyo ni mu burasirazuba bwo hagati, ntago ari mu burengerazuba bwo hagati, mumbabarire. Ubundi muri Proche Orient ni mu kinyarwanda bahita mu burasirazuba bwo hagati. Ahangaha iyo tuhavuze ni muri bihugu birimo Israheli, birimo ibihugu bikomeye byahariye mu Barabu nka Iran n'ahandi hatandukanye. Aho hose ikoranabuhanga ryaragiye rituma isi iba umudugudu. Ikoranabuhanga by'umwihariko rya internet ryatumye ibintu byose tuyibona mu biganza byacu, muri telefone, muri computer. Iyo ufite internet ni nkaho ufite isi yose. Niyo mpamvu rero tuba tuje kugira ngo tubagezeho aya makuru ya cryptocurrency muri rusange cyangwa se ibyo twita isoko rya crypto. Twihuse rero nuko uko tubibona, ifaranga rya Bitcoin ryongeye kubura umutwe. Ni nyuma y'uko hari hashize ibyumweru bitari bike ndetse n'amezi agera kuri 4 bigaragara ko Bitcoin iri kugenda igwa ku isoko, ariko amakuru meza nuko yongeye kuzamuka. Kuri ubu ngubu igiciro turabona ko cyaramutse kiri ku bihumbi 45 by'amadolari y'Amerika. Bikaba bitanga icyizere ko iri faranga rya crypto cyangwa se BTC ryongeye kuba ryazamuka ku isoko. Bivuze ko abashoramari bafite icyizere, by'umwihariko abarigura cyangwa se abarifite. Ngira ngo rero ibi ngibi nibyo twavuga kuri Bitcoin. Hanyuma twaza ku rindi faranga ryitwa XRP nayo bigaragara ko igiciro cyayo cyazamutse, nibura kikaba cyazamutse hejuru ya $2 n'ibice 30. Bikaba rero bigaragaza ko XRP nayo yazamutse, by'umwihariko ikaba yanazamutse neza ku isoko kurusha na Bitcoin nk'uko bigaragazwa n'ikinyamakuru cyitwa Barron's. By'umwihariko uku kuzamuka kwa XRP bavuga ko byatewe n'uko abashoramari bagize icyizere gikomeye cyane nyuma y'uko hari urubanza cyangwa se hari case iri mu nkiko hagati y'ikigo cyitwa Ripple Labs. Bakaba rero bari kuburana n'urwego rwa Amerika rushinzwe ibirebana n'isoko ry'imari n'imigabane. Ni komisiyo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishinzwe iby'isoko ry'imari n'imigabane, ariyo izwi nka CEC cyangwa se USA Securities and Exchange Commission. Uru rubanza rero Ripple Labs iri kuburana n'urwego n'iyi komisiyo y'Amerika ishinzwe iby'isoko ry'imari n'imigabane. Niyo byatumye abashoramari bagirira icyizere XRP. Bivuze ko abashoye imari muri XRP nabo bafite akanyamuneza. Hanyuma rero ikindi twavuga ku makuru mashya ari kugenda avugwa ku isoko rya crypto cyangwa se n'ifitanye isano naryo, nuko tukiri mu birebana n'amategeko ari kuvugururwa. Nuko muri Amerika by'umwihariko komite y'abasenateri bashinzwe iby'amabanki bateye intambwe ikomeye ndetse bagana imbere ku bijyanye n'umushinga w'itegeko wo gushyiraho ifaranga ridahindagurika ari ryo rizwi nka stable coin. By'umwihariko rero umushinga w'itegeko bakaba bemeje ko ugomba kujya kuvugwaho cyangwa se gutangwaho ibitekerezo mu nteko y'abasenateri bose muri rusange, nyuma y'uko nyine uyu mushinga w'itegeko uvuye muri komite ishinzwe amabanki muri Sena y'Amerika. Bemeje ko uyu mushinga w'itegeko noneho ugomba kujya kwigwaho n'abasenateri bose bo muri Amerika, bakemeza uyu mushinga w'itegeko urebana na stable coin muri rusange.
ibi rero bikaba byatangajwe nyuma y'uko habayeho kwemeza amatora hagati y'abasenateri bagize iyo komite ishinzwe iby'amabanki. bakaba rero batoye nibura uyu ko kuri 18 amajwi 18 kuri 6, bivuze ko 18 bemeje ko uyu mushinga w'itegeko ugomba kujya kugirwaho impaka muri sena n'abasenateri bose muri rusange uvuye muri iriya komite ishinzwe iby'amabanki hariya muri sena y'Amerika. by'umwihariko rero ibi ngibi bikaba byose bitanga icyizere ndetse n'akanyamuneza ku bantu bashyigikiye ibi by'ifaranga koranabuhanga, kuko bigaragaza ko noneho ibyitwa digital asset cyangwa se umutungo w'ikoranabuhanga ugiye no kwinjizwa mu bikorwa remezo by'imari hariya muri Amerika, cyangwa se ibyo twita nyine ubuzima n'imibereho by'imari hariya muri Amerika n'inzego zibishinzwe, nabyo bikakoreshwa nk'uko nyine urwego rw'amabanki rukora, cyangwa se ibindi bigo by'imari bitandukanye, ndetse n'ibindi byose bifitanye isano ni stable coin nabyo bikaba byagira agaciro. Ibi ngibi rero bikaba byatanze akanyamuneza ku bantu bifuza ko iterambere rya crypto ryakomeza guhabwa intebe hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. kandi akenshi na kenshi iyo leta nk'iyi ngiyi yabyemeje bihita bigira n'ingaruka nyinshi ku bihugu byinshi, yaba ibyo mu Burayi, ibyo muri Afurika n'ahandi hatandukanye bagendera mu mujyi umwe, kuko nabyo bishobora kuba byabaha icyo nakwita nk'icyizere, bakaba bavuga bati natwe amaleta yacu reka abikore nk'uko muri Amerika byagenze. hanyuma rero turebye muri rusange tuvuye kuri bitcoin, kuri XRP, tukareba n'aya mategeko yo muri Amerika akomeje gutanga icyizere, tukaba turi kuvuga kuri uyu mushinga w'itegeko wa stable coin uri muri sena y'Amerika. ariko turebye noneho no mu bindi bihugu tukava muri Amerika tujye mu Burusiya. Mu Burusiya nuko banki nkuru yaho nayo yateye intambwe nziza, ikaba yemeye ko hagomba kubaho icyo nakwita nko gutanga uburenganzira ku bashoramari bizewe, ku bashoramari bafatika, kuba bashyira imari yabo cyangwa se kuba bashora imari mu bikorwa bitandukanye, by'umwihariko harimo na cryptocurrency. ni ukuvuga ko ubu noneho mu Burusiya banki nkuru yabo yemeje ko umushoramari ashobora kuba yashora imari muri cryptocurrency. bikaba rero bifite icyo bivuze mu bihe byashize, cyane cyane banki nkuru y'igihugu hariya mu Burusiya iyo twita Russian Central Bank, yo ntabwo yemeraga na gato ikoreshwa rya cryptocurrency, ntabwo yemeraga ko ushobora kuba wabura umushoramari ukaba washora imari muri ibi bya cryptocurrency. bivuze ko rero Uburusiya nabwo bwateye intambwe nk'uko byanditswe n'ikinyamakuru Reuters n'ibiro ntaramakuru by'Abongereza. tuvuye mu Burusiya tukerekeza mu Budage. Mu Budage naho ikigo cyabo gishinzwe iby'isoko ry'imari n'imigabane binyuze mu kandi gashami kayo, ubundi iki kigo cyitwa ngo ni Deutsche Börse. Deutsche Börse ni ikigo gikomeye cy'imari cyo mu Budage gishinzwe gucunga amasoko y'imari, cyane cyane isoko ry'imigabane no gutanga serivisi zijyanye n'ubucuruzi bw'imari. iki kigo rero gifite icyicaro cyayo ahitwa Frankfurt, kandi kikaba kigenzura isoko ry'imari n'imigabane, rizwi cyane hariya muri kiriya gihugu cy'Ubudage, ndetse muri ako gace ka Frankfurt ni isoko ryitwa Frankfurt Stock Exchange. rikaba rimwe mu masoko rero akomeye ku mugabane w'Uburayi. tugarutse kuri iki kigo cyitwa rero Deutsche Börse, kinatanga serivisi zo kubika, gucunga ibyemezo by'imigabane no gutanga ibikoresho by'ikoranabuhanga bifasha mu bucuruzi bw'imari. hanyuma muri crypto nuko tugarutse muri crypto ndetse n'aho bihurira n'ibi tubabwira mu Budage, nuko bafite igice cyitwa nako twakwita nk'ishami. iki kigo nababwiraga cyitwa Deutsche Börse, gishinzwe iby'isoko ry'imari n'imigabane hariya mu Budage, bafite n'ishami ryabo ryitwa Clearstream. iri Clearstream rero rikaba rikorana n'ikigo cyihariye mu bijyanye no kubika, gucunga no gutunganya ibicuruzwa by'imari, ari byo twakwita clearing and settlement mu rurimi rw'icyongereza. rikorera ibigo by'imari bikomeye, amabanki ndetse n'abashoramari mpuzamahanga. hanyuma rero tugarutse ku bikorwa bya Clearstream, tukabihuza n'ibi turi kubabwira bya crypto, nuko iyi Clearstream ya kiriya kigo cy'Abadage twavuze, Clearstream yatangaje ko izatangira gutanga serivisi zo kubika no gucunga Bitcoin ndetse na Ethereum. ni ifaranga rya crypto, ni amafaranga ya crypto yombi. ni ukuvuga ngo batangaje ko bazatangira gutanga serivisi zo kubika ndetse no gucunga Bitcoin ndetse na Ethereum. byerekana ko isoko rya crypto riri kwinjizwa mu buryo bwemewe n'ibigo bikomeye by'imari hariya mu Budage.
bikaba ari bizafasha abashoramari bakomeye kubona uburyo bwizewe bwo gukorana na cryptocurrencies zitandukanye zirimo Bitcoin na Ethereum mu buryo butekanye kandi bwubahirizwa amategeko aho ngaho mu Budage. Bivuze ko Ubudage nabwo hari icyizere cy'uko iyi crypto isoko rya crypto rishobora kuba naryo rizahabwa intebe, ndetse kandi bikaba binahura ko ari na gahunda yihariye inahuriyeho n'ibindi bihugu bitandukanye byo ku mugabane w'Uburayi byagiye bigaragaza ubushake ndetse n'urukundo kuri iri koranabuhanga rya crypto. Hanyuma rero bikaba binahura n'imyanzuro y'ishyirahamwe ry'ubumwe bw'Uburayi binyuze mu itegeko ryitwa MiCA ryatowe umwaka ushize 2023. Tuvuye aho ngaho mu Burayi, tubabwiye mu Burusiya, tubabwiye mu Budage, ariko reka twerekeze no mu Buhinde. Mu Buhinde hari isoko ry'ivunjisha rya crypto rizwi cyane ku rwego mpuzamahanga, ni isoko ry'Abanyamerika ryitwa Coinbase. Iyi Coinbase yamaze kwemererwa kongera gukorera mu Buhinde nyuma yo kwandikwa nyuma y'uko iyi Coinbase yongeye kwandikwa n'urwego rwo mu Buhinde rushinzwe iperereza ku mutungo cyangwa se ku mari, ni ishami twita Financial Intelligence Unit. Ni ishami rero rishinzwe ibijyanye n'ubutasi ku mari hariya mu Buhinde. Nuko icyo twabwira cyo nuko Coinbase kuba yongeye kwandikwa hariya bitanga icyizere ko hariya mu gihugu cy'Ubuhinde nabo bakomeje kugira icyizere cryptocurrency muri rusange. Ibi nanone bikerekana impinduka zikomeye ku cyemezo cyabo cyari cyo kurwanya crypto, kuko Ubuhinde nabwo bwakomeje kurwanya crypto kimwe n'izindi leta zitandukanye zo ku isi. Bakaba rero bagaragaza ko bivuguruje cyangwa se bahinduye ibitekerezo nyuma y'uko byagaragaye ko iri koranabuhanga rya crypto perezida uriho muri Amerika rishyigikiye. Byatumye rero n'ibihugu bitandukanye harimo n'Ubuhinde nabyo kuba byahindura ibitekerezo, nk'uko byanditswe n'ikinyamakuru cyitwa Financial Times. Bakavuga ko iyi Coinbase rero kuba nk'isoko rivunjishwaho amafaranga ya crypto cyangwa se izo twita ngo ni exchanger ikomeye hariya ku rwego rw'isi, hariya muri Amerika no ku rwego rw'isi muri rusange, kuba bongeye kwinjira ku isoko ryo mu Buhinde, ndetse no kuba hari amategeko n'amabwiriza ari kugenda ahinduka binyuze mu ishami rishinzwe ubutasi ku mari hariya mu Buhinde, biratanga icyizere ko nibura na leta y'Ubuhinde nayo ishobora kuba yajya mu mujyi umwe nk'uwa Perezida Donald Trump wo gushyigikira ifaranga rya crypto muri rusange. Hanyuma rero icyo twabwira cyo nuko amakuru aba ari menshi, ariko reka dusoreza aha. Ariko icyo twavuga dusoza nuko izi mpinduka ziri gukorwa hirya no hino biragaragaza ko hari icyizere ndetse n'ahazaza heza ku isoko rya crypto muri rusange, cyane cyane ku bantu baririmo, bitewe n'impinduka ziri kugenda zikorwa mu mategeko ndetse n'impinduka ziri kugenda zikorwa mu mabwiriza ari kugenda ashyirwaho n'amaleta atandukanye, ndetse kandi n'uburyo ibigo biri kugenda bishyiramo inzego zitandukanye kugira ngo babashe kuba bakwiyadabuta cyangwa se babashe kuba bashyiramo iri koranabuhanga rigezweho rya crypto muri rusange. Ikindi kandi nanone iyo tuvuze nk'izi mpinduka kenshi habaho n'icyo twita geopolitical factors, nk'uko tuvuga Perezida Trump akomeje kugenda ashyiraho aya mabwiriza. Twari muri Amerika, ariko twabonye ko nko mu bihugu nk'Ubuhinde bagize influence bitewe na Perezida Trump. Bigaragaza ko rero harimo nyine n'ibyo twakwita geopolitique, factors za geopolitique zigaragaza ko amaleta y'ibihugu aba agomba kugira icyo akora bitewe n'umujyo isi yose iri kugenda igaramo. Ngira ngo mwana nabyumvishe ko no mu Rwanda nabo hari ibiri gukorwa. Bashyize hanze umushinga w'itegeko urebana na virtual asset muri rusange, ariko by'umwihariko nuko nabo bari kwakira ibitekerezo hano mu Rwanda binyuze mu kigo gishinzwe kugenzura iby'isoko ry'imari n'imigabane aricyo Rwanda Capital Market Authority. Ni umushinga w'itegeko rero wateguwe na Capital Market Authority nyine, ariko bafatanyije na Banki Nkuru y'Igihugu. Bivuze ko rero ibitekerezo bari kubikusanya mu bihe biri imbere, tuzabona umushinga w'itegeko wamaze kuvugururwa ukoherezwa abashinga amategeko mu badepite, hanyuma abadepite nabo bagakurikiza inzira zose nk'uko amategeko, inzira z'amategeko ko nyine amategeko agomba kunyura mu nzira zayo mpaka itegeko ribaye itegeko,
paka itegeko risohotse mu igazeti ya leta. Ibi byose rero nibyo tuba dutegereje. Reka rero twebwe dusoreze aha ngaha. Aya niyo makuru twari tubazaniye ya cryptocurrency muri rusange avugwa kuri uyu munsi. Ariko kandi niba ukigera hano bwa mbere, reka dusabe gukora subscribe hagana hasi. Urabona ahantu hari akazogero gakande kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bijye bikugereraho ku gihe. Ikindi kandi niba usanzwe warakoze subscribe, ntibyakubuza gukora like agana hasi, ndetse kandi ube wanasangiza iki kiganiro inshuti n'abavandimwe babashe kuba babyaza umusaruro aya makuru tubagezaho. Reka dusoreze aha ngaha, tubashimire, mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha.